iwacu bakajya kubatiriza mu gishanga mu gishanga cyo kitugabanya na gikondo noneho ukabona ibyo bintu n'umwanda kujya kwati ukumva nyina barakore narinzi ka abantu umwanda nagiye mu cyumba cyanjye nabaga kwa Grand Frère mu rugunga ndabwira ni Yesu koko niba namubaje yose niba waruzi ka kaza tarakanje kuki watunya maso yanjye reba offre d'appel niba ruzika kazi kanye atarakanje kuki watumye ntanga of nuza application bakayi application bakayemera niba ruzika kazi katarakanje kuki watunye banyakira muri interview none nibi ngi umpembye umukozi wawe mpora niruka nyobora urubyiruko ndufashe imimo yose icyo gihe rero itorero ryari rimo gutegura igitaramo cy'abanyeshuri muri za universite igitaramo muri za universite zose kandi ari nge babishinze ari nge ugomba ari coordinator ugomba kuzajya kwitegura banje mbira Yesu nitukumvikane rero ni washatse kuvuga ngo yabye binyenda cyagiye binyenda mbira Yesu nitukumvikane ntabwo nzaguhemukira kundi ariko nta kintu ndongera gukorera ya nta kintu ndongera gukorera noneho icyo gihe mu pastor ntabwo niko mvugize wari ushinzwe nyine iby'abanyeshuri arampamagara ni wari udushinzwe kujya ame ibyangombwa cyane cyane sheke yo kujya ku kigo tuzakoreraho icyo giterane noneho ngende nitegure arampamagara namwanti waya namwanya mfite cakundi uko nuko ni narakaye cyane ubwo ni ushaka kumenya uko byageze ariko nsaba ntira Grand Frère imodoka kugira ngo nsimbukire kuri Yerika none ndagenda nagomba kunywa esanse mu rugunga kuri station yaho noneho mageze nywa esanse hanyuma noneho ngiye bamaze kuma esanse nshaka ko ntake ndayibura sinavuye imodoka mpompe yageze nshaka ko ntake ndayibura noneho nyibuze ndashakisha n'umufompi araza ati dufashe wenda reka tugusunike kwa ko abandi bakira bashaka kuza araturagisha muri poemo tuyisunika hakuryariya nasigaye njya modoka no nyandashaka mbiri byuya tongeye none ndavuze ntibirananiye mpita numva umutima wanjye uracogoye ariko mpita numva yuko nta kintu nakora usije gusenga Imana kugira ngo intabare mfunga imiryango nuba makurivora ndavuga nti Imana mbabarira nagucumuyeho nakwivumbuyeho ariko ntacyo ndicyo mbabarira uko maze kuvuga gutyo ijwi ritambwira mu gifaransa ngo je te pardonne shalom bakunzi bacu mudukurikirana mu biganiro tugenda tubashitsa ko kuri imbonesha kure ariyo iribagiza kuri Facebook iribagiza kuri YouTube tubashimiye ukuntu mudacika intege mu biganiro tugenda tubashitsa ko tuguha ikaze mu biganiro bica kuri ino mbonesha kure uyu munsi twagize umugisha wo gushobora kuganira n'umukozi w'Imana tudatevye twagiye tumuhe ikaze mu biganiro byacu n'umukozi w'Imana dufise nga n'umukozi w'Imana afise byinshi ashobora gusangiza abakuze ugwaruka abakiri bato bose bakiyumvamwo ko ibi bintu bibaraba turi mu nzira y'agakiza twigisha benshi agakiza tubahamagarira kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza mu bugingo bwabo tumuhaye ikaze mu biganiro byacu mukozi w'Imana turabahaye ikaze ya murakoze mwene data ndanezerewe cyane ndanezerewe ikaze mwampaye yo kugira ngo nze tubane muri iki kiganiro birashoboka ko abadukurikiye batabazi mwashobora kubidondora ya nitwa Kamana Jean de Dieu ndi umugabo ndubatse te umugore n'abana bane hanyuma tumaranye imyaka 16 dushakanye kandi turabakristo turajya mu ijuru turi abakumusengera bazokurikira kino kiganiro ya katushimana turagushimye uwiteka Imana yacu kandi tugushimiye ko ijambo rya bari rizima riratunga rirabyara ryaratubyaye kandi rikaturera cyaratureze kandi siko twenyine cyareze nabandi abatubanje basokuruza ba Dawidi nabandi bose ijambo rya ryarabatunze
ndasabye rero kugira ngo witeka aba bacu bene data bwo kubwa ukurikira ibi biganiro ari kingi kise ndetse n'ibindi byagiye iba n'ibindi bizaza ukomeze ubaho umugisha twatuye umugisha kuri ubwoko bw'Imana inshuti z'iki gicaniro twatuye umugisha mwami baho umugisha kandi ukomeze ubagure cyane mu buryo bw'umwuka mu buryo bwo kumenya igikwiriye gukorwa kugira ngo bashe kumenya kuguma neza no kumenya neza neza mwa Imana yacu turagushimye ko twese zaturinda natwe ukomeze turinde muri rugendo udufashe dukomeze mwami turakuragije tubisenze mu izina rya Yesu Kristo amen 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 kama yana Jando je ashobora kuba abahehe ubu ubu tuba muri leta z'umwe za Amerika yego na jinaha mu Rwanda mu ruzinduko nyine gukura mu kanya inshuti n'abavandimwe no gusura bene data ariko tuba muri leta z'umwe za Amerika yego mu ntara ya New Hampshire ya aho niho turi guhera mwaka mu mpera za 2015 nibwo twimukiyeyo abaturage baho bona dutuye tugiye kuganira ku nsanganyamatsiko ni isanganyamatsiko canke umutwe w'ijambo mu kirundi uvuga ngo nukuri ibyiza n'imbabazi bizonyuma ko imisi yose ijambo ry'Imana tusanga muri Zaburi igice cya 23 ku murongo wa 6 mbega mwashobora kutuyagira mukozi w'Imana ukuntu Yesu yabiyeretse ukuntu ibi byiza n'imbabazi bibiri bivuga byaba byarabomye ko mbega Yesu yabiyeretse gute ya ni jambo ryiza byo guhamya Dawidi yahamije amaze kwiyumvamo yuko ibyiza n'imbabazi yego bizamwomaho ariko nanone mere no kugira ijambo buriya Dawidi ibyo yihamirije ntago ariwe kugitike wihamirizaga ese ubwo icyo cyagwandi kunyumva ndacumva nubwo ndo murundi ariko ndacumva yego ntago ariwe kugitike wihamirizaga buri Dawidi yahamyaga ibyo nubundi yahamirijwe n'Imana yego kuko Imana yahamirije Dawidi cyane yuko ari umugaragu wayo ufite umutima yifuza yego kuri cyo nyine mbega Dawidi n'igiki yakoze cyatunye agira umutima umeze nko kw'Imana ishaka eh buriya utanagenda kure ntubumvise kuvuza ibice 26 buriya ufashe no kubice bibanza 25 niho usanga aho yahereye agera kuri rya jambo ryo kwatura kuri iyo yego niho 25 atangira yarari mu kuboroga yego yarari mu kuboroga abona byamurangiranye yego abona iyumva Imana imuvuyeho yarakoze ibintu bicyane yego yumva Imana imuvuyeho agenda noneho Dawidi yikubita imbere y'Imana avuga ijambo rikomeye cyane njye ndisoba nkumva nikaze ati ndi umunyorogota imbere yawe ariko wenda ngo tubivuga duseka we yabivuza boroga yego ndashize umvuyeho ndapfuye ndashize yego undetse ndashize nuko rero icyo rero Imana muri make yahereyo ivuga ko yifuza umutima nk'uwo ngo ntagara uko mu byukuri wavuga ngo Dawidi yari marayika oya ahubwo Dawidi yagiraga ikintu mba numva nanjye nifuza buri gihe nanjye ubwanjye yego ndwana nacyo nkifuza Dawidi yagiraga ikintu cyo yuko icyo ashatse cyose yirukira ku Mana yego sinzi niba unyumvise ni ukuvuga ngo Dawidi iyo yagiraga ikintu cyo gushima kucyaronse kucyabonye yego yirukankaga ajya gushimira Imana ubu ngubu nkawe ushobora kuronka nk'aka karavate yego keza ukirukanka ajya gushimira ukaguhaye Dawidi nagaruka yarameze Dawidi we nubanga umutima we Imana yawukundaga kubera ko umutima we ikintu cyose yawuganishaga ku Mana yego cyaba icyiza cyaba cyo gushimira Imana byose iyo mu ishyamba yabaga iyo yabashaga kwica za nkunzu yego ehita gatangira amazaburi yo gushimira Imana yego
ntabwo yajyaga gushimira ngo mfite ibibaraga oya uwo mutima rero wanyuze imana cyane none uko yashimiraga imana ndetse nageze no ku bwami byose ntabwo yabonaga kwariwe yica no guriyate yaramubwiye ati ndaguteye ku bw'izina ry'Uwiteka yego ntabwo nyine ari kugita ntambaraga ze yibaragaho icyo ni uruhande rumwe urundi ruhande rero iyo yacumuraga yego ntabwo ari bene wawo ndi wajyaga kuburana ku cyaha oya yaravuga ati mwami ndi umunyarugota imbere yawe ntabara ndashize nagucumuyeho uwo mutima rero abantu b'Imana yagize maze noneho kandi imuhamiriza yuko ariwe afite umutima Imana yifuza biciye mu hanuzi Samweli bityo rero abona arahamya ati kugirirwa neza nuvuga ngo kugira umugisha umugisha none no kugirirwa n'imbabazi z'ibicumuro byanjye naba nacumuye Imana yanjye ndi hafi ikantabara kuko n'ubundi niyo nirukanye naba nagize n'umugisha kugirirwa neza guhaga umugisha ndetse no kunukutabarwa n'Imana ngatabarwa n'Imana ko ndi umunyarugoto byose bizanyoma iteka ryose hari umurongo muri Bibiliya uvuga ngo ngo aravumwe uwizigira umwana w'umuntu muvuze kwiki umuntu akwiye gushyira ibyizigiro byiwe kurinde neza neza aho nyine niho Dawidi we aratandukaniye niyo urebye ni nawe nyine wasobanura uti uwizi wiringira umwana w'umuntu avumwe yego uringira umwana w'umuntu avumwe kuko byaba mu mugisha byaba no mu gushaka gutabarwa urumva ko agiye bidushyikira ugashaka gushakashakisha inzira kwishakisha inzira ama byamara kukunanira akaba ari rukanka ujya kumana yego ariko umwana w'umuntu nawe nubundi nta numunyarugoto kugira ngo ujye kumwiringira yego ubu tujya tu n'ubuzima turimo cyane twagiye tubamo cyangwa se bunahari yuko ushobora kuhukumva ukumva wiringiye imbaraga z'abakomeye yego biriya bintu niba sinabakomeye gusa na systeme zikomeye nko kugenda ukaba ngo niringiye Amerika yego ngo nimukiye muri Amerika ngo nguwe neza yego Amerika yego cyangwa se gihangaje kiraguhinduka neza neza kuko nabana babantu yego bahinduka nk'iki nk'igicu yego mwana w'umuntu yego nk'igicu nasowanyara guhinduka yego nasowanyara guhinduka nasowa kubyara guhinduka yego navuye twavukiye mu bukene bukabije cyane kandi ugire bugasanga yuko biterwa nuko ababyeyi batabashe ku ari giye uvuga uti ndakeka ko umugiye atabashe ku gukora inshingano ze kugira yego kuko numva reka twumvikane niba ufite abana aho kugira ngo utahe ujya kubafasha ugataha ujya mu kabari yego kusumva umwana wawe najya kukwiringira tekeza kwiringira umubyeyi utaha kugira ngo aze gufashe arebe ibyo uremo ku ishuri agatajya mu kabari biba bibabaje muza mu mubyeyi Imana yabindinze yego ariko data niko yarameze yego Yesu yaje kubatabara gute kuri ico nyene Yesu ro kuntabara kumfasha kuntarura mu byukuri nange narengeze kuri icyambere navukiye muri uyu mugi ndu mwana wavukiye muri uyu mugi wa Kigali ntabwo ari mu nkengero navukiye mu mugi hagati ku idarapo navukiye mu biryogo urahaze naho nzi kuko mbi bujumbura umugi ushyushye wa ushyuwa cyane bajya bavuga wi bujumbura bavuga ko habamo nyine akenshi bene twadukaritsiye uzika kenshi kugira ngo uzabone umwana muzima biba ari ubutwa nk'iki ni nkahe reka mvuge buterere aya yone bana buze ariyo bajya kuvuga ngo umwana wariya numva hariho kinama hariho kamenge eh muzabone za kamenge aho ngaho ariho za kanyosha eh ngo umwana wavukiye hariye bene ahandi handi yakaritsiye uvukiramo kugira ngo uzabashe kuba muzima kikaba ari gitangaza murabizi ibyo byo tukeniko iwacu muryo go ahameze kubera iki ni karitsiye zo zimeze gutyo ama bidonville nuko abameze none avukiye rero none kindi kana none arije mu avukira mukavuka kibanye bafite ubushobozi
twebwe twavukiye wacu turabakene. Mba muri Amerika ariko navukiye mu nzu y'ibyondo. Ikintu gikomeye cyane. Ikigali. Ikigali. Ikigali mu nzu y'ibyondo. Ariko yese zaho gutera iteka uburi muri Amerika. Oya, vete navukiye mu nzu y'ibyondo. Yego. Noneho navukiye no mu nzu zibanze zitakibaho y'amategura. Yego. Amategura ni ikicyo cy'abakene cyabaga icyo gihe. Kuvukira mu nzu y'amategura. Hanyuma mvukira mu rugo rw'abasinzi bombi. Mama na papa imborego mu kirundi. Ok, imborego. Imborego ariko mwana ritoye ijambo rifatika rwose imborego. Noneho kandi baba ndi batabarwana. Ndajya nyine aho mbwira Yesu yamvanye. Ikindi kandi mvuka ndi umwana w'ucura mutoya. Mu bana bangahe? Mu bana batanu. Urumva? Yego. Twese turabahungu. Twavutse tubaho mu buzima kubona ratio y'umunsi umwe cy'abagara gitangaza. Yego. Bwa buzima ariko mfashe n'unjyana muri za emosiyo cyane. Ukubinjyana mu cyane. Ufite aho navuye aho Yesu yamvanye. Ariko ni byiza kubishingira bwa buzima. Bwa buzima kabuzima mama hari igihe yajya kuducishiriza inshuro gucisha inshuro bizi yego kujya gushingera mu kirundi kujya gushakisha ndetse unajya mu bakomeye ubasaba icyo waza kugaburira abantu yego ubuzima twabayemo hariya iwacu mu rukunga mu byogo yego noneho icyo gero ukuntu bigenda abana bavuka nabo bishakashakishiriza numva ngo nibi wanyu batatetse ukajya gukurikiraho nyine wumva mu baturanye batetse ukirwa nyine ukinayo nabana kugira ngo sasa zigere bagabure yego ubwo buzima niko nabayemo yego noneho ikindi kana none yabyaye ibyo ngiye gusa noneho ni nako tunabona bwa buzima bwo mu mugi bwo gukunda imiziki gushakisha imiziki niba ari bimeze nka droge kugira ngo yese none nkura nkunda umuziki nkunda umuziki cyane niga mu wa gatatu primaire icyo gihe ngo hari muri 80 sugo ni wita wikanga ndahaba ntangarire ngaha kuri kamera suno musi ubuze ngo 80 ngiye kugira ubwo niga mu gatatu primaire harimo 84 yego suno musi icyo gihe rero abantu bitwa ba Michael Jackson yego bari bagezweho ba Michael Jackson bagezweho abakongomani nabo ba Koffi Olomide batangiye kuza ba Pepe Kale yego abo ngabo ibyo bintu rero ngira ibyago birantwara cyane nuko noneho rero aho ngo niho natangiye guhaba kugenda cyane Michael Jackson arantwara nuko ntangira kuba mu bintu by'imiziki yego hejuri ubukene hejuri byose ntangira kuba mu bintu by'imiziki ariko ntangiye kugera mu wa gatandatu twiga imyaka 8 ntangira kumva yuko ngomba nintiga ngo nige neza nchubara nangiye kuzarangiriza muri primaire asiye nkazaba icyo bita rubebe ego kuko umwana utarajya muri secondaire icyo gihe wahitaga wumva nyine kuzuma gukuranya ukajya kuba mukarani ibinyungu ibyo kandi nkumva nzahita mba rubebe none mpita mu gukomeza kwiga kujya nsoma cyane nubwo nasomaga cyane ko nakundaga n'umuziki natangiye kuri boîte de nuit ngeze nyiri muri filime ngeze mu wa 7 boîte de nuit yego n'icyo gihe byatwahere mu kigo cy'abaskuti cyitwa CFS nuko noneho rero ngeze mu wa 8 ndakora ngira umugisha ndiga cyane ndasoma ndatsinda ntsinda nyine ntori cya leta no barakubita ngo ugitora abarundi ko niko tucita mu biro mu kirundi ariko ngeze muri secondaire mu wa mbere no mu wa kabiri wa mbere ye ikuzimu kwa ko niho nagiye ibintu by'imiziki cyane yego cyane ibintu by'imiziki cyane muri secondaire ndatangira ndatwarwa ndatangira rwose nkajya nsuka imisatsi n'injoro nkayisuka twa dufite abandi basore nka batatu tubikoranamo ayisuka namara kwisuka ya bibi by'abadayimoni bisoje yego cyangwa se naba ntayisutse ngashyiramo igisokozo cy'amukushi ngashyiramo isabune
Ese misogozi cha mukushi. Akusha narangiza nkabindika nkajya kujyama ninjoro nabigize gutyo. None mu gitondo nsinze gushyira amazi nka mu gitondo byuka wagira uki kisogozi bikaba byoroshye. None ngashyiramo amavuta ya hair glow. Eh nkabishyiramo cyane. Urumva nyine ne natwawe. Eh asigaye mu hambere second natangiye kujya mu boîte de nuit. Cosmos Nyamirambo. Mu boîte de nuit nyose. Nuko none warongeze mu kabiri nibwo grand frère yatangiye gukizwa mukuru w'imfura aza kunsaba yuko ngo najya mu giterane cy'abanyeshuri cyateguwe n'abanyeshuri mu université. Niyo tangiye kujya ndihira. Nagomba kumwumvira nagiye kubera kumwumvira gitane cyabereye kuri Ligue Kakiro noneho rero ndamwumvira aranjyana angeza mu giterane ati rwo nzaza gutwara nyuma y'iminsi ne murangije yego ansiga muri yo camp nuko mpawura rero Yesu yamfashe muri ubu buryo rero nagiye ari ukubaha grand frère yego ariko mvuga ni okay nacyo bintwaye ariko ngezeyo naratangaye natangajwe n'ikintu cy'ubuhamya bw'abasore n'abakobwa nasanze yo biga mu university yego nge niga muri secondaire mu mwaka wa kabiri none mpuye ubwo ari 1992 mpuye yego so no musi haize imyaka 30 ubu ndimo ndashima imana ku myaka 30 maze yego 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 noneho mpuye n'abasore n'inkumi bakurusha amashuri bandusha amashuri wagitoye bandusha amashuri bandusha icyubahiro yego uko harimo nabagiye kurangiza batangiye kutaba docteur yego abitwa ba Garasiani bari mu kwangiza bitwa ba docteur harimo abitwa ba Filemon bari mu kwe kontabilite ari abakontabure kandi chao beza basore beza Filemon yari umusore mwiza cyane ariko ukabona na basore bari mu bundi buzima ntarinze basimbuka nabashiki bacu bitwa barozete basimbuka basimbuka bavuga ngo haleluya mwabona abandi bibereye mu bindi ntarinze ko bibaho ubu nige numvaga ko abarokore narinzi bajyaga basengera igikondo ahakurya y'iwacu bakajya kubatiriza mu gishanga cyo kitugabanya na gikondo noneho ukabona ibyo bintu n'umwanda kuje kwati ukumva nyina barokore narinzi kare abantu umwanda noneho ngiye ngwa mu barokore babanyeshuri basirimo bakeye bambaye karavate ndanezerwa cyane ntangira kumva ngeze mu yindi monde nafashijwe n'ubuhamya bwabo n'indi n'umunezero bari bafite ngiyewe narabuze n'umunezero bafite bangira batwigisha batubwira Yesu kabagire neza umunsi wa mbere nahise nihana mwigisha arigishije agira kwigisha nabi na mwanyemera nkabanza nkatura atararangiza no kwigisha yego ntatura ndatura noneho rero nkagenda nibuka ibindi yego ntangira gutinda natura rwose nibuka ibindi nkagira ngo narangije twarangiza ninibutse n'ikindi ntinibutse n'ikindi nuko noneho rero barambwira ati urashaka umwanya uhagije kwiya twatu ndawushaka nuko ndagenda banjyana ku cyumba ndatura ngeza no muri ya myaka nahuye mu wa gatatu 1984 kuko 1984 ni ibintu by'imizi cy'byantwaye nkajya nkubita ingoma zaba pepe kare nka kubita ingoma mu ishuri nka kubita ingoma nka abanyeshuri bose bakaza akabyina nuko mwarimo akaza akaduhana yarasohotse ndakaza akaduhana none nico nacyo ndakihana ngeze aho ngaho nuko none rwose numva kandi ndoroshye numva mbakantu gashya nuko dusubira mu giteramo iteraniro turasenga mpitano z'urumwuka aho nyene aho mitano z'urumwuka noneho n'uzurumwuka sinzi n'ibyari byo n'uzurumwuka ndabavuga mu ndimi ndajya gute noneho batangiye kumva nyuma nubwo bambwiye ko arabona arondoyemo ibyo ntabwo narinzi ibyari byo ntabwo mu byo bigisha byose ntabwo bagiye mu byo by'umwuka ariko Yesu ahita amfatira aho ngaho n'uzurumwuka ndatangira ndarondura ndahanura ibyo babimbwiye nyuma ariko kusanye numvisha umunezero ndapfuka cyane ndavuga nisantura none icyo gihe rero icyo gihe niba hari ariyo bagiraga bakavuga ngo gumamo ngo ni amategeko abihana ngo gumamo nuko icyo gihe bahita banyita determine icyo gihe banyita abantu b'iyo generasiyo banyita determine n'ubu ngubu bahita banyita determine ngo gumamo nta mategeko abihana
nuko turanezerwa ngubwa neza nuko noneho turakomeza no kwa kabiri no kwa gatatu ariko naguhereza nasaze rwose naguwe neza cyane ntago nongeye gusubira mu rugo ntago nongeye gusubira mu rugo rafri yaje yarabajije aza kundeba ngaze kundeba barambwira ngo yavuze ngashaka gukomeza n'icyo ari kindi cyumba cyagomba gukomeza mu Kiyovu ndabwane mu nyemereye ukomeye tugendane tugera mu Kiyovu no tugeze mu Kiyovu hari kuwa kane ariko akane nuko noneho mu cyumba cyo mu Kiyovu hari harimo n'abadiakoni abadiakoni ba DPR Nyarugenge yego barimo gutegura umubatizo so samdila bahitavuga tuyu mwana yahawe umwuka wera yego bamwe tutanamufite uyu mwana akwiye kubatizwa bati determine niko baratangiye bagita shaka kwatizwa ninjye wicyo mumbwira cyose ndakemera narabakurikiye cyo mumbwira cyose nuko noneho rero turakomeza ndemera asigaye bahita banshyira kuri liste ndi umuntu ubanza muri bake muri ADPR batijwe batize umubatizo yego ariko ni ntahe z'Uwiteka yantahe yanshyizeho kwera nyine uwo mwuka w'Imana wayisunzaho nuko noneho ndagenda njya ku mazi mu mazi menshi ku nabatijwe ntago nabatijwe gisirimo oya ntago natswe ijyo kuvanga ngo nategeye imyenda mu gakapu wakoze umunsi mukuru ngo nakoze umunsi mukuru reka ibyo ntago ari ibyanjye numva nta mwanya mbifitiye mubwire ku myagenze nayo ifite ipantaro nayibuka ari ipantaro y'ikaki ifite enoza poshe bombe hano gutya noneho iyo pantaro niyo najyanye mu mazi ndangije ndasohoka njya munsi y'urusengero mu gakinjiro rwa rwa kera hasigaye dukubaye turi bamakurasi ntegereje ko ipantaro yanjye imyenda yuma ako kantu ko gakomeye uwo mugoroba umushumba mukuru w'icyo gihe yari yatumiye ya grupe y'abanyeshuri ngize kumutaramira irariwe urumva batidutumye turajyana niturajyana ubwo ngubwo mu make nta bintu byo gusura mu ngiye gushaka indi myenda reka komeza gutyo noneho babarokwe nasekaga ngo n'abaturage n'abantu sinzi niba umbabariye wakurura oderi iyo myenda ndabyumva mugabo wuzuye mpemba noneho ndagira ngeje unshyize mu bintu kabisa ariko ndimo ndibuka nyine ndimo ndazirikana imyaka 30 witeka yandinzemo nuko turakomeza mu gitaramo ku mushumba mukuru turarayo kandi bagomba guhita bazindukira mu gitaramo cy'igisenyi ubwo noneho rero nibwo niyaranje nshaka igikapu mu gitondo nayo ndakomeza tujya igisenyi ego tugira igisenyi mu gitaramo cyagomba kuba kumara cyumweru ngerayo niba ari ukubera y'amazi na bya bindi byose noneho n'imbeho y'igisenyi ku cyumweru n'ijoro ndarwara cyane ndarwara kabisa oya ku cyumweru twaraye hagati ahita gukira za gishwati ahubwo kuwa mbere nubwo twageze igisenyi nubwo narwaye ndaremba cyane nibaza ko nari inkurikizi zinoza ndaremba cyane banjyana mu bitaro ku gisenyi yego bangize igitaramo cya gisenyi ku mugoroba barangije nyine bansigamo ari ijambo ntazibagirwa bambwiye ntazibagirwa bagiye kunsezera bene data ba Filemoni ba Garasiyani bati determine rero turagiye uri mu ntoki z'abaganga kandi uramera neza barambwira ngo Garasiyani amubwira ngo ariko nutaha udusuhurize bene data wo mu ijuru Filemoni ahita ajya mu ndimi ngo unsuhuri utashye unsuhurize bazina wanjye Filemoni oh my god urumva rero noneho kandi ndabwiye ngo nari ndi umuntu umeze nko muri muvi numva ibyo byose nabyo bishoboka nuko noneho rwose
turanezerwa baragenda asige insigara vuga nti wenda wa mugandi ko kwa yivuza age nataha ariko numva rwose izo ntacyo nazo ndazifite bazimpaye yes filemoni ndabwo unsurize bazina wanje uramutashye nuko ariko ninjoro n'imitinge na mpembuka gitona njya mu giterane yes arafata yaga dufise abantu benshi bashoboye kujyoherwa n'agakiza tugase kuri topic yacu ibyiza n'imbabazi byo muri Kristo Yesu yihomako bamaze kwakira agakiza bakumva ukuntu muri Yesu hagihoshe nkuko nawe mwabyumvise bamaze igihe gito barabita bisubirira mu isi niriye bangamwe mwakoresheje mu imyaka 30 mukaba mukizigamye agakiza gushikiza isaha mubona muri ko mushinga nta abantu bakabumva niriye banga mwakoresheje ngo mushobore kuzigama agakiza bo agakiza ni urugendo yego wose ugitaho cy'umugenzi cy'umukristo agakiza ni urugendo ku buryo ni inzira ucamo ku buryo cyanze kunze nk'imyaka 30 cyangwa urugendo rw'umukristo rurimo amakorosi muri njyamye ngo nyura mu misozi nkanyura mu mataba yego ibyo icyo gitere ngezeho ndacyumva yego mubongo hari igihe uri mu misozi yagukomereye ibyo ndabyumva cyane yego wibaza akaba n'igihe wibaza se harya nibyo cyo ndimo amusiri kwiva urukeko ko yavuze harya buriya ari ukuntu yambwira abaringi ntajwe mfite ry'impano yo kuririmba ariko ngira impano yo ko baririmba nkumva yego ya ndirimo nka kira gitero nyura mu misozi nkanyura amataba yego ndacyumva rwose ntugire imyaka 30 yari kuri highway oya hari hano byashitse muca mu misozi cyose cyose what cyose gute yes iyo mwashobora kuba muwo muciye nko mu misozi hagoye kuduga mwahora mubigenza gute ngo mushobore kugumana n'umwami wanyu bo ikintu kibanga cyambere uwiteka mwiza kwa kundi Dawidi yavuze ngo imbabazi no kugirwa neza bizanyamaho yego ni ukuvuga ngo uwiteka adufata ukuboko naho ubundi atari ntugire ngo naza ngo niyemere ngo ninge oya sije uko Dawidi yabivuze yego bizanyumaho bangu iteka adufata ukuboko atufata ukuboko kaka ari gihe reka mite nko kumvugira noze yego ariko ntukomeze kunchokoza cyane ntukomeze kunchokoza cyane niyo tukuboneye ntukomeze kunchokoza cyane kabisa reka nguye nk'urugero yego mu bihe twabanye na bene data abanye turabasore ibyo bihe cyane cyane ngiye nayo ndi umwana muri primaire noneho kandi nka umwana muri primaire mfite n'amashuri ya university yego ibyo bintu byarandiye byarandiye kandi icyo gihe ukabona ka kenshi icyo gihe urumvane muri za demire icyo gihe ukabona ko akenshi abafite aya mashuri bafite amahirwe menshi yego ariko njye najya gusenga mwita akambwira ati njyewe nzakwihera ikoti we kupfa kwiruka ngo kuyandi makoti iryo niyo teme yakunda kundi yego ikoti nzari kwihera yego none ariko bikandya bikandya bikangora nka prayinga nsaba akazi ndibuka muri 2003 nasabye akazi muri ambasade y'Abanyamerika yego noneho kubera ko hari habaye nyine offre ndayimenya barayitangaza tangije nayo nda prayinga mbona n'umbyujuje banampamagara njya muri interview mbona njyanye na bihe byiza bati tuzakubwira next mbungira na bihe byiza kabisa yego kwa kundi muri izi interview musuzanye kabisa nka abantu mubona mugiye gukorana yes yego ndangije
natangije ngira mistake ne interview ndangije ariko ngira ikosa rikomeye cyane nsohoka numva akazi nakabonye ndangije mbyishyiramo mbibwira umutima yuko akazi nakabonye yego cyangirije kure cyane urumva mbibwira umutima yuko akazi nakabonye nta kindi kimenyetso yesa mpaye nta kindi ariko kubera gusa yuko wigeze kumaza ngo havumwe wiringi umwana uwizigira umwana w'umuntu yego umushyaba ni wiringi ya wizigira wiri havumwe uwiringira umwana w'umuntu nangira iyo mood yari raho ngaho ya interview ku Rwanda rwange narise mbizigira ndavumwe sha dushingira ntahe two ndataha numva rwose kandi ikibazo cyabyo nagize nuko ko natashe ariko nimuze kunseka natashe ku mucara waruzwi nama benefit yawo kuzaguha imodoka y'abanyamerika y'ambasade kuzaguha telefone kuzaguha n'inzu ikibazo nagize natashe ntangira kubitura ibyo bintu utarabiwamo ndari uwo munsi mbirimo ntangira kwiga uburyo nzabijera shaura kina wowe ngira kwiga uburyo nzabijera ibyo byibuka ntangira kwiga uburyo nzabijera ya modoka fite ariko sha waretse rwose mwarimu kuva kuri mwarimu ugiye mu kijipe cy'abanyamerika imodoka zikomeye zihagurutse ugiye munoza mu nzu y'abanyamerika mvuye kuri ambasade cyo ambasade y'abayaga noza ariya mu mugi munsi ya radio na radio na yari byose byaremutse ariko bagara mu gikuri platon wabaga yewe manutse numva Jezi ushimwe ndangije ngira ikosa mbituramo mbyirigwamo mbiraramo naraye ijoro ryose mbitekereza uko nzabyitwaramo nzabijera kandi nkajya mu niga uburyo nzabijera nk'umukristo nkabishakisha uburyo ngomba kwitwara neza nkakomeza kugira ngo ntagire abo mbangamira ubuhamya bwiza ijoro ryose kugeza nabyuka saa kumwe njya muri nibature kugeza saa kumwe ngikanuye isaha nibaturagera ndapfuka amasaha imana imbabazi njya muri nibature ariko ndanaho uwo munsi nza gutegereza ko bansubiza wapi nza gutelefona umuhungu wabagamo noneho ndamutelefona arambwira ati reka nkurebere arambwira